Ukimubona ushobora gukeka ko afite ikibazo cyo mu mutwe cyangwa se nk'uwataye ubwenge bitewe n'uko agaragara mu myambaro icitse kandi isa nabi. Gusa amaze kumenyekana ku buryo amavideo akora cyangwa se amashusho ye aho ageze akomeje kwigarurira abantu batari bake, abinyujije ku mbuga nkoranyambaga ze zitandukanye, by'umwihariko ku rubuga rwa TikTok, Instagram, Facebook, YouTube n'ahandi. Umusore benshi bakunze kwitiranya n'Umunigeria, Umunyagana cyangwa se Umunyakenya. Gusa uyu musore era ubuze ninkubwira ko yacuruje amazi ku muhanda, urabyemera? Yewe, yanyuze muri byinshi, gusa kuri ubu urwego agezeho, abamwitaga umusazi ubu rero bamusanga ngo barye agaselfie. Twemere tukugezeho uko yisanze muri bakora abantu benshi batarasobanukirwa, cyane cyane ku babyeyi bakuze n'abandi benshi usanga imbuga nkoranyambaga atari ibintu bakunze gukoresha cyane. Maze nyemerera ukande like, share, like, utere na comment. Mbahaye ikaze. Ushobora kuba ukunda kureba.